Ku Nyarwanda, umunyamakuru Janvier aravuga ngo uyu musatsi wawe ko umeze nk'ikiroso cyoza amakoboyi, ntabwo naguha interview. Ndamwinginga nime interview, niyemereze umwana ufite nyashi ntaseba. Reka nawe Pamela yambwiye ngo nze hano mbivuge kugira ngo amenye ko mukunda cyane. Mvayo unkoreje ikiganiro. Naratakambye kurenza uko Kamegeri yatakambye ngo batamushyira ku rutare bakamutwika, ariko biranga biba iby'ubusa. Arambwira ngo uru rusatsi ruri mu bintu bigukotoje cyane. Mpita buri nguni iti nyamara hano hafi y'Inyarwanda ni naho hari Kigali Clipper Zone, reka twikoze tugende badutereho umucongo. Nyuma yaho gatoya, mama we, ngo kuva buri kantu bamwime televiziyo kubera nta mucongo afite, ngo nta kintu abona gisekeje mu iyi si ya Rurema. Roxy igitambaro, wa muniga ahamagara buri nguni. Mu kanya gatoya barahageze. Aramubwira ati ngiye kugukaraga ku intebe kabiri gatatu, ndaba nakuzaniye umucongo. Wa muniga aravuga ati uyu musatsi ndaje ngugukize. Mu kanya gatoya, mama we, nyamara buri nguni ararwara sida kubera umucongo. Buri kantu w'abakobwa ntabakira. We Mutesi Jolly, ntabwo mpari, ntabwo mpari. Ndi guhakanira joro ukaza wowe, reka nawe.